Alice ndamucomita, ndamucomita, arongera ati: "Araje we, araje, araje." Nanjye ngira ngo ni amazi agiye kuza, ntiyaza, ari kure, ari kure. Alice akomeza gusakuza ati: "Araje we, ndekeraje kwihagarika we, araje, araje, araje." Ndavuga ati: "Ndakunyaze ye, ndagucomita, ndagucomita, ndagutswera." Nanjye ku mutima nkomeza kumucomita, ndamucomita, ndamutswera, ndamuswera. Akomeza gusakuza ati: "Araje, araje, araje, araje we." Ngira ngo ni amazi, ariko nkabona ntabwo ari kuza. Ntirekure, irekure, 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 wowe gacupa wirekure. Alice ataraje we, ngiye kubona mbona Alice arabiye, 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 mbona amabyi ndaga igihita gihurutura amabyi y'imiswi mu buriri sha. Mugihe ndi kumucomita, kumbe ikiginga gihita kinnyaho. Dore uko nasweye Alice ukina mu runana akinnyaho. Nimugoroba narimo nitembera bisanzwe, numva icyaka cyambanye umusaraba. Ubwo nkatira hirya gato, ndamanuka mu kabari kanda agaswi, kuko nari nifitiye amafaranga makeya, nateguye kunywa uducupa tubiri gusa, ubundi ngahita nitahira. Ubwo ngezeyo nsanga akabari kuzuye, wagira ngo umujyi wose wa Kigali niho wimukiye. Ubwo negera kuri comptoir, ntumiza rimwe. Ku ruhande mbona hicaye naho abasirikare barimo kwitamo. Ubwo nkimara kunywa rimwe, numva umuhogo wanjye wagira ngo ni muri kaburimbo yishwe n'izuba. Ubwo ntumiza irya kabiri, naryo ngira ngo ndi kumena mu tanura y'amatafari irimo kwaka, mu ifuru mbese. Nti n'ubundi hapfa uwavutse, mu mpereze ikesi yose ninywera. N'ubundi izina ryanjye nitwa Gakesi. Kandi baca umugani mu Kinyarwanda ngo izina ni ryo muntu kabisa. Ntayitinya itarungurutse, barabiririmbye erega. Nitwa Gakesi, mu mpereze ikesi ninywera. Ubwo barman anzanira ikesi, ampa n'urufunguzo rwo kujya ndifungurira. Nk'umukiriya w'imena nyine tu, namwe murabyumva. Cyane ko n'ubundi nari nashizemo agakote, bigaragara ko niyubashye, agafaranga kangaragaraho sana. Ubwo ntangira kwinywera ikesi gahoro gahoro. Ndebye ku ruhande gato, mbona umukobwa mwiza cyane utagira uko asa, yicaye ku buriri yigunze. Ubwo nanjye mpita negera ngo mbanze mubaze ibibazo afite, kubona umukobwa mwiza wicaye ku buriri wenyine. Ubwo mugezeho ndamusuhuza nti: "Nitwa Gakesi, wowe bite ko ufite agahinda?" Nawe ati: "Nitwa Alice nkina mu runana, gusa wowe Gakesi nsanzwe nkuzi, kuko hano mu Rwanda hose nta mugore utakuzi pe, kuko nari narabuze nimero yawe mba naraguhamagaye." Nti: "Humura, ubwo twahuye ibibazo byawe byakemutse, byasubijwe kano kanya, bifate nk'ibyakemutse." Alice ati: "Ndabizi uri muganga w'ibidudu byananiranye, ubikoraho bikakuririmbira." Nti: "None se Ali, ufite ikihe kibazo ngo mpite nkikemura kano kanya?" Alice ati: "Kuva nashaka n'umugabo wanjye ntabwo aratera akabariro ngo numve ndishimye nk'abandi bagore, nk'abandi badamu, ndetse kuva twashakana tumaranye imyaka 5 nta nubwo turabona urubyaro. Ubanza umugabo wanjye atageze iyo abana batuye, none nshaka ko undongora nkumva uko bimera nk'abandi bagore, kuko birambabaza cyane." Nti: "Okay, kanze nkurongore nkumare ipfa, ubundi uzagende wigishe umugabo wawe uko bikorwa, urumva?" Ubwo mbwira Alice ngo nakuremo imyenda yose, mbona Alice asimbukiye itara ararizimya. Nti: "None se Ali, kuki uzimije itara?" Alice ati: "Mbona iyo umugabo wanjye agiye gutera akabariro ahita azimya amatara, maze akaza agahita acomeka mu kidudu cyanjye." Nti: "Ntuzongere, ni amakosa cyane, fungura itara ahubwo." Maze Alice acana itara, maze nanjye nkuramo byose. Alice abonye dink yanjye aratangara cyane, ati: "Ni ubwa mbere mbonye dink y'umuntu mukuru kuva navuka." Nti: "None se n'iy'umugabo wawe ntabwo urayibona?" Alice ati: "Wapi, aba yazimije itara kera." Ubwo negera Alice, amukuramo imyenda buhoro buhoro nitonze, ari nako musoma nitonze gake gake. Ati: "Ni byiza cyane, ndumva biryoshye, wagira ngo ndi kurota ndi kurya inyama zikaranze neza." Nanjye ubwo nkomeza ku mabere, ntangira kuyonka bya danger. Alice nawe atangira kwitsa imitima ari nako arerembura. Alice ati: "Kuva navuka ni ubwa mbere numvise meze neza cyane, wagira ngo ntabwo ari njye." Ubwo mukuramo ikariso y'umutuku, nyijugunya hanze, nyinyuza mu idirisha, maze ncya bugufi ntangira kukirigata, ndigata rugongo. Alice ararira cyane, arandirimbira, arahogoza. Alice ati: "Komereza aho chéri, ni byiza cyane we, biraryoshye, wagira ngo ndi muri paradizo neza neza, ndimo kujya mu bicu, ndimo kujya mu bicu, numva ndi kumva ngiye mu ijuru ntapfuye, komereza aho chou." Ubwo nanjye ntangira kukirigata bya danger bya dare, ntavanaho, ari nako rugongo nyinyuza mu nyinya, ubundi nkamera nk'uri kukinyunyusa bya danger. Umukobwa agasara bya danger. Alice ararira, avuza induru, aransingiza, atangira kuzana utuzi duke duke dushyushye mu gitsina, ari nako yitsa imitima. Maze mbona ko Alice yagiye muri mood neza, mfata dink yanjye, ni nini cyane namwe murayizi, ntangira kuyisesekamo, maze numva Alice arabiye. Nanjye nti: "Ese ubaye iki?" Nkomeza kuyisesekamo, Alice akomeza kwabira. Nti: "Ubaye iki, ubaye iki, ubaye iki di?" Ati: "Yumve, yumve." Alice ati: "Uri kuyiseseka ahatariho, manura hepfo mu mwobo ukurikiraho, niho umugabo wanjye arongora." Nti: Ngo iki? Akurongora mu kibuno kweri?" Ubundi njye mpita nkomeza gushyira dink yanjye mu kidudu, ubundi nsunikana imbaraga mba ndinjiye. Alice arabira cyane, avuza induru ati: "Urampfumuye ho gacwa we, urampfumuye, urampfumuye we, ndi kubabara." Alice ati: "Urampfumuye we, urampfumuye, urampfumuye ho gacwa we." Nanjye ndebye koko mbona ari kuva amaraso. Ntibishoboka bite umugore ufite umugabo bamaranye imyaka 3 akaba akiri isugi koko koko koko? Ee, mbega abagabo b'iki gihe! Umugabo yangiza ngo: "Nabuze urubyaro, umugore wanjye ntabwo abyara." Kumbi umurongo unyujije mu kibuno wa karitasi we, ukarongora umugore wawe unyujije mu kibuno utazi niyo, kubera guhita uzimya itara ugahita ucomeka utazi iyo ucomeka, utazi n'umugore wawe ikidudu ukuntu kiba kimeze, warangiza ngo utegereje kubyara. Alice ndamupfumura koko, amaraso aradudubiza. Alice ndamucometa, ndamucometa, arongera ati: "Araje we, araje, araje." Nanjye ngira ngo ni amazi agiye kuza, ntiyaza, ari kure, ari kure. Alice akomeza gusakuza ati: "Araje we, ndekiranje kwihagarika we, araje, araje, araje." Ndavuga ati: "Ndakunyaza ye, ndagucometa, ndagucometa, ndagutswera." Nanjye ku mutima nkomeza kumucometa, ndamucometa, ndamutswera, ndamuswera. Akomeza gusakuza ati: "Araje, araje, araje, araje we." Ngira ngo ni amazi, ariko nkabona ntabwo ari kuza. Ntirekure, irekure, irekure, irekure wowe gacwa, wirekure. Alice ataraje we. Ngiye kubona mbona Alice arabiye, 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 mbona amabyi ndaga igihita gihurutura amabyi y'imiswi mu buriri sha. Ngiye ndi kumucometa, kumbe ikiginga gihita kinnyaho. Umugore barogoye mu kibuno ubundi ntabwo ajya agira rutangira yo kujya kwihagarika kure, ahantu hamutwara iminota myinshi ntabwo byashoboka ko ajyayo. Nahise nyisosoramo nti: "Ntabwo nakomeza kurongora umugore winnyaho gutya, genda ubanze wisukure, nta nubwo nakongera no kugusubiraho wa mukaritasi we." Ako kanya numva inshi mu matwi ngo pya, ngo pya. Ese bigenze bite? Ako kanya numva umugeri ngo pi, ngo pi, ngo nkiriya hirya. Nti: "Ese ko munkubita nkoze iki?" Kandi barman ati: "Wasabye ikesi, utangira kumena inzoga kuri comptoir ukazirigata." Tugira ngo ni utumanyeri twawe, tugiye kubona tubona ukuyemo dinki yawe, yirambitse kuri comptoir, utangira gukubita comptoir ukoresheje dinki yawe ngo uri kuyinyaza. None ukuyemo imyenda yose, usutama kuri comptoir, urahannye koko wa kigoryi we! Data we! Ndebye nanjye koko mbona abantu bose bancungeye, nambaye ubusa hejuru no hasi. Ndebye hejuru kuri comptoir mbona hari ikirundo cy'amabyi cy'agahanga. Ku mutima nti: "Nkoze amabara we, nkoze amahano, baranyica." Bahita bampa igihano cyo kuyasubiza aho avuye. Ubu se koko iki kirundo cy'amabyi nagisubiza aho avuye gute koko? Isomo wakura muri iyi nkuru: kirazira wa mugabo we, kirazira kikaziririza kurongora umugore wawe wazimije itara utamureba neza, utakireba neza. Ujye urongora umugore wawe umureba neza, urumva neza? Ibyo kuzima amatara byari ibya kera. Reba nk'uyu mugabo ategereje ko azabyara kandi yirongorera umugore we mu kibuno. Ibyo ntibikigezweho. Kanda subscribe, mon cher, mbabarira unkandire subscribe na share bigere ku nshuti zawe. Utibagirwa like we, kanda like, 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 like rwose, nkandira ka like.